Nongere mbaha ikaze neza cyane mbabwire yuko mbakunda cyane nabonye video ya mbere uburyo mwayakiriye ndanezerwa cyane kuri Rugaju Rigan Sports ibaze ko twabashije kubona aba subscribers bagera ku 4,400 igende kuri coding iyi video ibaze yuko tumaze kubona views zirenga 10,000 kuri video ya mbere n'urukundo rudasanzwe ntigezemo n'ikindi gihe cyo cyose naba narabayeho nkora itangaza makuru nkomeje kwabwira yuko mbakunda cyane babwira yuko noneho mbazaniye ibintu bishya Bino nabonye none mu giye kunsaza abantu b'inyarugenge abantu muri diaspora namwe ndabakunda cyane nabonye ibintu byo kuri byanteye gutekereza ibintu byinshi ndabaga nari kaba abantu igihe nazaba ibintu byiza nzaba ndimo gukora ikikwere keretse nimpfa nibwo mutazambona nabundi ndahari here we go Lionel Messi yamaze guhitamo ikipe mu makipe atatu yamushakaga ariko uri kwibaza ngo kubereke Lionel Messi yahisemo kwerekeza muri Inter Miami ni hano kuri Rugaju Rigan Sports ntabwo ari bya bindi ngo turabanza ngo tukubwire ngo yagiye muri America ngo kubera yuko ngo ari igihugu cyiza oya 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 ntabwo ari ibyo Lionel Messi dori cyamujyanye muri Inter Miami ikipe ya David Beckham banza nkubwire ku ikipe iherereye mu gice cy'America mu gice cy'amajyepfo ya Florida ni state yo muri America muri South Florida akaba ariho rero agiye kuzajya akinira ikintu cyatumye Messi cya mbere akururwa ni iyi kipe ni iki ngiki shampiyona MLS iterwa inkunga n'uruganda rukomeye cyane rwa Apple uruganda rukomeye rukora amatelefone y'ama iPhone n'ibindi bintu bitandukanye muzi by'ikoranabuhanga rutanga miliyoni 250 kuri iyi league yo muri Leta Zunze z'Amerika ya MLS baganiye na Inter Miami barabwira bati dufite ikibazo cy'aba new subscribers bareba MLS tugize amahirwe Lionel Messi mukamukonvenka akaza ku mishahara muzamuha natwe tuzakora icyo bita sharing revenues kuri new subscribers bazaba bagiye kureba MLS kuri iyo platform ya Apple ngira ngo murabyumva nuko ngo hari application iri muri telefone nyine za Apple ushyiramo igufasha kureba championnat za MLS noneho abagiye kuba ba new subscribers kubera Messi bazamuhaga percentage gato icyo bita gusharinga revenues icyo ni ikintu kizamuhereza icyo bita package irimo amafaranga menshi cyane murundo uko ukoze subscribe uko uzajya ureba uko uzajya utereshaja iyo application Lionel Messi azajya agira utuntu duteya tw'udusantime ubwo ni utuntu duke turi munsi y'idolari tujya kuri konti ye Lionel Messi agiye kumukira ibintu birakomeye babanje baramutitiza aramubwira bati aya ni amafaranga ateye ubwoba ariko uzakora Saudi Arabia ayo ni igifurumba n'abatazi umubare kuko twese tugomba kuyidownloadinga tukazajya tureba Messi mwabishaka mutabishaka nanjye ngiye kuyiterekamo aho yabanje abakonvinke Messi aravuga ati ntibihagije agishidikanya umutwe ukimurya Adidas yamanutse Adidas atangiye gukorana na Messi 2006 2017 basinyanye amasezerano y'ubuzima bwe bwose kugeza apfuye zambara Adidas Adidas yahisemo kumubwira ati turashaka kujya gufatira amaketi yo muri Amerika population irenga 330,000 population icyo bita ifite icyo bita imbaraga zo kugura abanyamerika bafite amafaranga mu mico yabo babatuje kugura bari mu bantu bakoresha ibintu byinshi ku isi kurusha ahandi hose wibaze ko n'abashinwa ari benshi ku isi ntibakonsoma kurusha abanyamerika yaba ari ugukoresha ama esansa y'umumodoka yaba ari ibijyanye n'ibyo kurya yaba ari ibijyanye n'iby'iki umunyamerika bamutoje yuko kuba umusirimu ni ukugura niyo mpamvu ubona no mu mafilime yabo baba binjira bajya mu masuperimarishe bafite ibintu by'ibishakoshe n'ibikapu bashopinze bafite ibintu byinshi baravuga ati market irimo amafaranga ariko tekereza nawe hari mwene wanyu wavuye hano Nyarugenge ari umuntu wa fake ageze muri Amerika ubu ngubu ntashobora kubura $300 by'idolari mumbabare simvuze ko bari aba fake mu wundi buryo nyine yavuye hano adakaze cyane ariko muri Amerika yabaye umuntu wa danda afite inoti atunze amafamiye muri Afurika ibyo bikwereka ko muri Amerika hari ikintu cyitwa imbaraga z'amafaranga icya Adidas yakirebyera mu ati Messi twasinyanye ubuzima bwose erekeza hariya rirya soko tubita getting twebwe turi company y'abadage tugiye guhangana na company ya Nike y'abanyamerika duhanganira waba ku isoko ry'iwabo dadadek Messi arisha aravuga ati ahangano harimo ikindi gifurumba icyo nacyara gikusanya ashyira mu ibaga arafunga ajyana kuri banki nta uza amafaranga Adidas yamuhaye ari icecekeye
Messi arabati ibintu kubidahagije ko ntarabyumva neza ndaza nte ikipe ubwayo ya Inter Miami agiye kwerekezamo yamubwiye ati turagushyirira icyo bita shareholder stake ku giciro kiri hasi ku buryo ushobora kugura umugabane cyangwa imigabane mu ikipe yacu nubishaka ukagiramo icyo bita ownership ikipe na ukagiramo utuntu tw'udupourcentage ku buryo nizagicuruza ikabona amafaranga nawe Messi uzagira igifurumba uterura ugashyira kuri konti ukongera ukabika Messi bitangira kumuzamo yapanishyushye arafite nimugoroba arayirambika aravuga atahantu ngomba kujyayo Leta Zunze Ubumwe za Amerika Amerika urahirwa Amerika ugize amahirwe akomeye kuko wakiri umukinnyi wa mbere ku isi uri dekore icyo bita most decorated player na Ballon d'Or zirindwi ku bitugu karindwi n'umwuzuro n'umubare w'Imana n'imisi ni irindwi ibintu babikomeye cyane Imana iyo ugeze kuri karindwi nayo iravuga atangiza ubwoba bwinshi cyane Lionel Messi yavuze ati ahangaha ibintu ndimo ndagenda mbyumva ikindi Lionel Messi na ubwe afite businesses zimushamikiye mu ruganda ntukakabone n'ubwanwa ari kagufi ngugira ngo nakagabuka gatindi kamba ya makabutura ngugira ngo ni mugenzi wawe numuherwe afite ibintu by'amahoteli afite izindi business ashaka gufungura kuko agiye kuri tayaringa mu gihe kitari kirekire cyane ashaka rero ko iyo market yo muri Amerika abamenyekanye yo ku buryo abo banyamerika nk'abantu afite amafaranga bakonsoma produit cyane bazajya bagera batya bagahita bavuga bati Lionel Messi turamuzi productize reka tuzi consommer icyo nacyo yagitekereje aravuga telekane rikeze muri MLS ndacyari kuri Lionel Messi winjyana kuri Impungenge zazamutse muri Inter Miami ekipe ya Beckham ubwoba bwabishe abafana bavuze bati niyo nka twese tuzajya tuza stade ikibazo yicarwamo n'abantu ibihumbi 18 yeba haba we Messi agiye gukina regional ubu hatangiye ibiganiro n'umujyi bagomba ngo kuvugurira no stade bitarenze imyaka ibiri ikongererwa capacity by'urukagero ku 25 still stade nino kubwizo mpamvu rero hari stade ya kaminuza iri hari Miami bakina icyo bita American football bashaka kuba bategura ku buryo Lionel Messi bazajya batizio stade akaba ariho bakinira bashaka kuba batiriye stade kuko bafite ubwo ku stade nintu ubwo rero mu gihe ibyo byose bihari Lionel Messi hakaba hari kwibazwa ikibazo kimwe ese ikipe agiye kujyamo arasangamo bahe bataramubandi Iyi kipe irashaka kumanura umuntu witwa Busquets akagenda akakinana na Lionel Messi. Busquets nimero 6 kabisa akazajya afunga median Lionel Messi no akabare hari imbere gato ya muri batatu b'imbere avunderezamo nk'incira ahirikamo ibintu by'imipira myinshi cyane icyo bita materikadere muri ziko atari imipira mica inyuma y'izamu. Lionel Messi baba we America sinzi ibintu bigiye kuba diaspora muri America nizere ko muzajya muva Dallas muve California mumanuke mujye kuri Messi. Muri Florida ndacyakuri kuri Messi Messi biravuga ko agiye gutozwa n'umutoza witwa Tito Martino muramwibuka umugabo yageze gutozaho Barcelona uyu nguyu Messi rwose ngo arashaka kwabwira ati uyu mugabo mumuzane abe toza ikipe mbe ndi kumwe n'abantu menyereye bari abantu bakomeye bakunda icyo bita entourage y'abantu babo Baba fite icyo nakwita ya gengo gengeye kakuri ya Rocky atajya atana na Kadafi na basavimbi bakaba abantu bamushagaye abantu bifuti mbona ko Messi no muri vacances Suarez araza agasanga Messi Messi akunda abantu bamukikije yishimiye n'umukire yavuze ati mumpa abantu nshaka iruhande rwanjye sinshaka guturana n'abantu ntazi urantuza muri karitsi y'abantu ntazi n'ene n'abantu ntamenyereye ntozwe n'abantu ntazi aba nabantu badikta ubuzima bugahinduka bagukuri kipe mu gitereko bakayishyira handi dada deck levo za hatari babita bamesa bangavu kugira ngo byumve umugore wa Antonella Rukuzo yaramubwiye ati sinaterura abana b'abahungu batatu ngo mbajyane muri buriya butayu bwo muri Saudi Arabia ahantu tuzigunga cyane unyumve neza papa aba bana baragukunda twese turagukunda ariko ntabwo rwose ibyo bintu tubishaka ubwana bwakataga muri sano nk'ahandi ubundi bwikoza mu byumba bumwatuza miliyoni 800 nago twebwe turi bujya mu Arabu atari ahantu nago tubishaka rwose papa twabari ibi bintu biragoye cyane nago tubishaka Lionel Messi arabata abana banjye ko batabishaka ngere nte
Antonio rakuza ni rwose agakenyera igitenge akavuga ati rwose umva abana ti rwose ibyo bintu byo kujya muri Saudi Arabia ushatse wabitekerezo neza ukadufasha ukabyihorera. Messi yongeye kureba ni he natuza umuryango family issues zikaba zijemo. Messi akareba icyo umuryango ushaka yabwaga no muri Saudi Arabia ati ntabwo nkije mbivuyemo. Messi yarandinze ubu yageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bayita MLS. Ikibazo ikipe yabaye ikipe iri muri eshatu za nyuma muri conference y'Uburasirazuba niyo yabaye yanyu, ariko muri ligue yose nanone iri muri eshatu za nyuma ntagi hagaze neza muri bibi. Ubu ni ugukora cyane akayizamurira urwego, birumvikana. Niyo mpamvu bashaka umutoza mwiza n'abandi bakinnyi beza nka Busquet bazafatanya na Lionel Messi. Guys, icya Messi reka nyivivure. Ndibutsa ko ikipe y'u Rwanda Argentina kubera igikombe cy'isi kizabera muri Amerika irashaka aho ngaho neza muri Florida ho Messi ari. Nabo ngo baratekereza kuba bahubaka sport complex ekipe yabizajya yifashisha mu gihe iri kugenda yimenyereza ikirere cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo bazajye gukinirayo bafite ukuntu bahamenyereye. Ubwo rero ibintu bya Messi shatse nababwira nti ahaho reka mvivure. Ewe ga yewe ga yewe ga yewe ga twagiye dossier ziracyabumburwa muri Manchester United bamwita Sheikh Jassim yarekuye icyo bita bid ya gatanu, icyo bita proposal ya gatanu, yateruye icyo bita amafaranga aremereye ataramenyekana umubare. Akora agatext kagufi abasendinza kabidi ka gatanu yababwiye ngo ni yashyizeho note bien take it or leave it. Murayafata family greza cyangwa ntayo mufata ngiye mbivemo. Ni bid ya gatanu iri improved ntabwo yabahaye ya mbere barapinga bahaye kabira yabahaye ya gatanu amafaranga arabwo ataye niyo ya nyuma. Nkwibutse ko amafaranga ari kubahereza n'uburyo bworohereza Manchester kubereka ko azayifata neza. Icyambe abwa ati ngenda igurisha na kwijana, ariko hari deni mwebwe mufite muri banki mwebwe family greza mwafasha rya miliyoni hafi 750,000 njyewe ayo mafaranga ndayishyura. Ayo ngayo ntari muri ya mafaranga ari kuba ntari muri bid ari ukwayo. Bid ngiriya amafaranga y'ideni nzayishyura banki ukwayo ndangizanye n'ibibazo bya banki abantu baza bo kuri banki buri wa gatanu bikatisha katisha oti bivugisha ngo yewe ngo twanyirije cyangwa ngo tubibutse ngo tuzishyuza ngo kwa gatandatu ngo mpaye mubireba ngo murebe uko mubije. Uramenye yavuze ati nta mwara bugira ideni. Iyo ni haramu imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yavuze ati ngiye ndishyura banki. Icya kabiri yababwiye ati nzubaka icyo bita complexe sportif yo ku rwego mpuzamahanga. Yavuze ati ndagurira abaturage ndabexpropria mbajyane mbageze nk'igahanga mbakuye nk'inyarugenge ngende nkora icyo bita ikibuga cya Manchester United mbanze nkigira ikibuga kigezweho oti none n'ama stade bakora aho imyitozo hariya ku ruhande abana n'ibiki mpare nuvere mpagure mpagire heza cyane nubake sport complex yo ku rwego rwo hejuru cyane. Iyo ngiyo nayo arashaka kwikubita hariya. Kuki rero yabashyizeho none pressure ya take it or leave it yafate cyangwa ubireke? Yababwiye ati ngenda ashaka kugura abakinnyi bakomeye. Isoko iburayi ryarafunguye abantu batangiye guhaha barimo baratwara abakinnyi beza bagiye kubamara. None mwebwe murimo murantinza ni mukora ibyo mukora vuba mumbwire niba nyigura cyangwa niba ntayigura munyemerere nyigure ngure n'abakinnyi ngire n'uburyo nitunganyiriza ibindi bikorwa. Nababwiye kwiba ibintu ni dimension zikomeye za politique ziri kubyigaho. Family Greza ifite ijambo nk'ifite ikipe hari abashinzwe siporo mu Bwongereza yewe ndetse hari n'ubwami bw'Ubwongereza na ministeri y'intebe y'Ubwongereza bakumba kuganira ni igikorwa kinini kuri kwa Manchester United. Ariko nawe Sheikh Jassim yageze mu Bwongereza London yaganiriye nabo yavuganye nabo yakoze lobbying hari kizere wenda ko bashobora kuzamuhereza birashoboka kimwe nuko naba legende ba Man benshi agenda bashaka babwiye ati nzaba hamu n'imirimo ngarura abantu ba Manchester muri Manchester habonekemo namwe uruhare rwanyu nk'abantu ba legende bagira ekipu mu maro. Reka nkwibutse ikintu kimwe kanda subscribe kora comments sharing ubwire izindi nshuti ko ari ibintu byahindutse inyarugenge babwire ko hari umunezero hari abo mu Rwanda n'abo mu mahanga. Inkuru tuyikwizisi hano kuri Rugaju Regan Sports imiriro izajya yaka ku
munsi wejo nguteguze ndakubomaramo ibintu byo muri Arsenal na za Liverpool byo ku yindi level dadade ndabakunda cyane nubashye igikorwa mwakoze cyo subscribinga nubashye uburyo mwarebye video ya mbere iyi ni episode ya kabiri nizere kibaryohera see you next time ni rugaju